Ikaze, ndabashuhuje cyane. Ngewe nitwa Safi, iyi ni Safi Family TV. Iyo bavuze Afurika wumva iki? U Rwanda, Kongo, Tanzania, wumva iki? Andika muri comment. Mu by'ukuri uyu mugabane wacu ni umugabane wa Afurika uri inyuma mu yindi migabane yose yo ku isi. Twese niko tubizi, ariko ni nako kuri 100%. Umugabane wacu wa Afurika uri inyuma y'indi migabane yose. Nta kindi gitera ibi ngibi. Wowe utekereza ko ari ubukene cyangwa se ikindi kintu? Oya, si ubukene, si iki, si ubwenge buke, ahubwo ni urwango. Abanyafurika turangana cyane. Sinzi niba nawe uko mbibona ariko wowe ubibona. Twangana guhera mu miryango yo mu ngo zacu kugeza mu miryango mpuzamahanga, kugeza mu bihugu ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Muri Afurika turangana. Muri Afurika niho hantu nabonye ukora igikorwa gishobora kuba cyaguteza imbere, ugasaba bagenzi bawe inama yo kugira ngo ubashe kukinoza, cyangwa se ukabasaba kuba bagushyigikira, ahubwo bakakunyega, kandi mu by'ukuri urimo urakora igikorwa cyagutunga, kikakurinda kugenda ukora mu mifuka y'abandi, kikakurinda kugenda amajoro ushaka aho utobora inzu z'abandi. Muri Afurika niho hantu nabonye hatari urukundo. Bimwe mu byo Abanyaburayi baturusha, cyangwa se abantu bafite ruriya ruhu rusa kuriya rutandukanye n'urwacu, kimwe mu byo baturusha burya si ubwenge bwinshi baturusha, kuko natwe ubwenge turabufite. Ikindi si amafaranga baturusha, ahubwo baturusha gushyira hamwe no gukundana. Ni iki twakora kugira ngo twebwe ubwacu tujye dushyira hamwe nk'Abanyafurika? Iyi videwo nyikoze imvunnye mu by'ukuri, kandi nifuza ko yagira aho ingeza. Nk'uko mubizi, ni business cyangwa se ni akazi kandi gashobora kuba kampemba. Ariko ninkubwira ngo kora subscribe, ukore like, utange comment, unasharinge kuri bagenzi bawe, ndabizi ntabwo uri bubikore, ariko mu by'ukuri byari bikenewe kubikora. Ngaho niba uri mu Banyafurika bajijutse kandi bafite ubwenge, bifuza ko Afurika hari aho yava n'aho igera, bifuza ko hari abakura amaboko mu mufuka bagakora, bagatanga umusada cyangwa umusanzu ku gihugu cyabo, cyangwa se kuri Afurika, cyangwa ku miryango yabo, niba uri mu Banyafurika bazi ubwenge, bumva ko Umunyafurika wese akwiye kuba afite ikintu kimubeshaho, kora subscribe, like, share na comment, ubundi twibanire mu mahoro. Dutegereze igice cya kabiri. Ndabakunda cyane. Ngewe ndi Safi.